Ndashima ngo amasomo akomeye y'ubuzima tuyigira. Amasomo akomeye y'ubuzima tuyigira mu byo dukora. Kubera iki se? Ejo hashize ni amateka, mu gihe ejo hazaza ari amayobera. None ubu njye nakora iki? Ntukicuze iby'ejo hashize kubera ko nta kintu wabihinduraho. Ntugaterwe impungenge nuko abantu bari kugufata muri ibyo bihe. None nyine nkora iki? Wowe komeza umwimerere wawe. Uko ibihe bishira, abantu bazagenda bagusobanukirwa. Uko ibihe bishira, abantu bazamenya uwo uriwe. None se Dashi, ibitekerezo biganisha? Ibitekerezo biganisha ku byiyumvo, ibyiyumvo bikaganisha ku bikorwa. None ibikorwa byo bikaganisha he? Ibikorwa bikaganisha ku musaruro. None se njye nkwiye gukora iki? Ntugatume urusaku rw'imyumvire y'abantu ruganza ijwi ry'umutimanama wawe. None se iyo ushaka gutera imbere ubigenza ute? Hari ibyo uba ugomba gusiga inyuma iyo ushaka gutera imbere. None se uburyo bwiza bwo kunyurwa ni ubuhe? Uburyo bwiza bwo kunyurwa ni ugukora ibyo wemera ko ari akazi k'indashyikirwa. None se uburyo bwo gukora akazi k'indashyikirwa bwo ni ubuhe? Uburyo bwiza bwo gukora akazi k'indashyikirwa ni ugukunda ibyo ukora. None njye ko ntarabibona se? Niba utaranabibona, komeza ubishakishe, wituza. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko ibintu urimo atari umuhamagaro wawe ni ugucika intege vuba.